Bakimuhamagara mu mazina ye, ako kanya indirimbo ya Orchestre Impala niyo yinjiyemo. Ubwo yari afashe akaboko umufasha we, bari bagiye gusezerana mu murenge, uyu munyarwenya yacangagamo akantu k'akabyino kagezweho, agaragara nyine nk'umuntu ufite akanyamuneza. Ku bafana bari bahari, ibyishimo byari byinshi cyane. Muri rusange wabonaga ari umuntu nyine watangiye gukora icyamuzinduye ataranavuga. Agifata mikorofone cyangwa se uruvugiro rwiwe nk'umunyarwenya, yatangiye yibasira umusore Ruvuyanga, amubwira ko ku myaka afite y'ubukuru myinshi cyane wamutanze gukora ibidasanzwe. Ibidasanzwe yavugaga ko ari ukurongora cyangwa se gusezerana mu murenge we n'umufasha we. Gusa icyaje gutungura benshi, kikanashimisha benshi, kikanamugira icyamamare, akanaca ibintu bigacika kuri uyu wa kane, ni uburyo yagaragaye ari kumwe n'umugore we mu murenge, n'amagambo y'indahiro bakoresheje ubwo barahiriraga kuzabana akaramata nk'uko bisanzwe bikorwa mu murenge. Sinkutindire rero, nk'uko wamaze kubyumva, uyu nta wundi ni umusore Pirate ukomeje kubica bigacika muri Gen-Z Comedy. Uyu musore akomeje kwigarurira imitima y'abafana akoresheje ibintu bigiye bitandukanye. Ubwo mu minsi yashize yari amenyerewe nk'umusore ukora challenge ariko yifashishije inkuru z'abakobwa, kuri ubu ho nyir'urugo yamwizaniye kuri site aho bajyanye muri Gen-Z Comedy mu ndahiro yo kuzabana akaramata no kuzabana mu mahoro n'umutekano. Byatunguye abatari bake, maze bose bemeza ko uyu musore arenze, by'umwihariko mu ndahiro y'abashakanye. We ubwe yisi ya Pirate, umugore wiwe Kampire yateruye ati: "Njyewe Kampire, maze kumva icyo amategeko agenga abashingiranywe avuga, nemeye ko aka gahungu." Urabyumva nawe, mu murenge akikita agahungu ni ibintu bidasanzwe, kuko ubusanzwe haba ari ahantu abantu benshi bubashye. Ku rundi ruhande, umugabo nawe yahindukiriye umugore mu ndahiro ye n'umunwa wiwe, aterura agira ati: "Njyewe Magendu, minisitiri wa Pirate, nemeye nta gahato ko iyi mbeshu." Akivuga ijambo mbeshu byatangaje abantu benshi cyane. Gusa uko amagambo yarushijeho kuba menshi, niko abantu benshi bakomeje bagwa mu kantu, maze ubundi baranezerwa karahava. Nkwibutse ko ukugezaho utu twiza twose ari The Hula One kuri Hula TV 4. Kora subscribe, share, comment, unasangiza abandi, ubundi ibintu birushaho kugenda neza cyane. Cawu cawu, ndabakunda cyane. Ni kuri Hula TV duhora tubagezaho utuntu twiza utasanga ahandi. I love you so.